Berry on the beat. Reka ntangire mbasuhuza mu nshuti bakunzi ba Bwiza TV ndetse namwe mukomeza kora subscribe kuri YouTube channel yacu ya Bwiza TV. Kuri uyu munsi wa none hari benshi bibaza nimba itsinda rya makoma rikibaho cyangwa se ritakibaho. Ntuge kure ikiganiro cyacu mbahaye ikaze. Groupe ya makoma ni itsinda rikomeye cyane rikomoka mu mujyi wa Kinshasa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ariko rikaba ryarashingiye imizi cyane mu gihugu cy'u Buholandi mu mwaka w'igihumbi 1993 kandi rikaba ryarigizwe n'abavandimwe. Ndetse mu myaka yashize rikaba ryaragiye rikundwa cyane hakundwa indirimbo zayo, ariko rikaba risa nk'aho ryacogoye muri iyi minsi. Rigitangira itsinda rya makoma ryarigizwe n'abavandimwe batandatu bihuje, rikaba ryarigizwe n'abahungu batatu ndetse n'abakobwa batatu, gusa nyuma baje kurambagiza umwe utarakomokaga mu muryango wabo witwaga Patrick Badine. Ushobora kwibaza uti abo bavandimwe bari abahe? Abo bari Natali Makoma wanabaye cyane umuhanga muri iri tsinda, akaba ari nawe watangije igitekerezo cyo kuremera itsinda ryatangiye rititwa Makoma. Hakaba hari na Ani Makoma, Pengali Makoma, Tutala Makoma, Duna Makoma ndetse na Martin Makoma ndetse na wa wundi utaravaga mu muryango wa Makoma. Mu kuririmba kwabo bakoreshaga indirimbo ahanini ziganjemo iringara ndetse n'ururimi rw'Icyongereza, gusa nyuma baje kuririmba indirimbo ziganjemo igifaransa ndetse n'ikidage. Iri tsinda ryaje kwamamara cyane karahava ku mugabane w'u Burayi, ku mugabane wa Afurika ndetse no mu bindi bice byose by'isi, kuko baje kwitabira bimwe mu bitaramo bikomeye ndetse banatwara n'ibihembo byinshi. Muri 2004 Natali Makoma nakomeje kubabwira yaje kuva muri iri tsinda ajya gukora umuziki ku giti cye. Uyu mukobwa akaba yaratangiye umuziki afite imyaka 7 ndetse natangirira mu rusengero aha benshi mu bahanzi bahera. Ushobora kwibaza uti iri tsinda rya Makoma ryakoraga rite? Itsinda rya Makoma ryatangijwe nyirizina n'uwitwa Tutala Makoma mu mwaka w'igihumbi 1993, nuko riza gutangira kurimba mu ruhame mu mwaka w'igihumbi 1995. Mbere bari bararyise Nouveau Testament, nyuma barihindura Makoma. Icyo gihe iri tsinda rikaba ryari rikiri muri Congo. Indirimbo zaryo zari rikiri muri Ngara ndetse n'Icyongereza, zitangira gukundwa cyane hirya no hino ku isi. Uyu muryango wa Makoma waje kwimukuva muri Congo kubera ibibazo bya politiki byari biri muri kiriya gihugu, nuko berekeza mu Buholandi. Aho nibatinda bahita baboneza yo mu Budage, naho bahageze biranga bagaruka mu Buholandi mu mwaka w'igihumbi 1996. Bakigaruka mu Buholandi niho baje kwamamara bakora umuziki karahava, nuko bahitamo no gukomereza ku izina ryabo rya Makoma, maze bakajya basabana nk'umuryango koko. Nubwo iri tsinda ryarimbaga imitima ya benshi igafashwa, alubumu yabo ya mbere bayishyize hanze mu mwaka w'2000, mu gihe bari baratangiye umuziki wabo mu mwaka w'igihumbi 1993, hashize imyaka 7 gusa baririmba. Bakaba alubumu yabo ya mbere barayise Nzambe na Bomoyi, mu Cyongereza bishatse kuvuga Jesus for Life. Natali Makoma akimara kuva muri iri tsinda, abandi bakomeje guhangana, nuko bakomeza kuririmba nubwo bari babuze inkingi ya mwamba. Itsinda rya Makoma riracyariho na n'ubu, ndetse kandi riracyakora. Ryasigayemo abavandimwe ba Natali Makoma, abo nibo Ani Makoma, Duma Makoma, Tutala Makoma, Martin Makoma, Pengani Makoma ndetse na Patrick Badine nababwiye utaravukaga mu muryango wa Makoma. Reka mbashimire cyane mwe mukomeza gukora subscribe kuri YouTube channel yacu ya Bwiza TV, ndetse kandi mbabwira ko ushobora gutanga igitekerezo cyawe kuri www.bwiza.com. Iyi ni Bwiza TV.